cosas rutanduranyije cyane ahora ni iki nduguyango bace razirakomeje ubu tugeze muri kategori y'umunsi y'ibiro 50 n'abantu b'uturo dukeya ni Algeria igiye guhura na Maroc turobya ariko bararambutse nubwo uranako ari ubwana burambutse bw'ibiro bikeya kandi hano rero hano urabona ya esprit y'abana abona kubwiraga ana akakana ka aka kambaye umutuku urabona gafite inyota y'inota rya mbere cyane ariko hano ubona ko bagifite ubwoba umwe jifite yamwe uyu mu Maroc anavuze jifite cyane erega nayo ibifitemo abantu benshi Sayas Ancha urabona ko gafite speed gafite inyota y'inota rya mbere afite inyota ariko afite n'ubwoba kuko arabona ko umu Egyptian yamwihoreye arimo aramwita ibyo arimo arareba arimo arareba muvu maze kugira ngo amutere akantu arimo arareba muvu maze kugira ngo abe yamubanza ariko afite ubwoba nawe afite ubwoba buriya esprit ya finale abavuga ati nk'ubu ngiye bakankubita inota rya mbere koko bikarangira uko ubu sinaba ntanze igihugu buriya ni ibihugu biba biri hariya niyo mpamvu ubona umuntu abakora attention ngo arebe ko atasebye igihugu niyo pression nayo bari ikibazo igaragara ko n'imibare imibare kandi ahangaha noneho karamutsinze tani karamutsinze kamaze kumutsinda inota rimwe ko kamaze nubwo ubona ko ari kubuja cyane nako gafite timing ntabwo kari kumwinjiramo karimo karabuja kakazunguruka aho karimo kabuza aho kamenera noneho umwejibusi yabuja gato kagahita kamukubita uyu mukobwa wo muri Maroc aha wakabonye ni kabi cyane karamukurura karimo karamukurura kanze kugenda karabuja n'amamuvuma menshi ariko kakamwihorera deja tari kamaze kukanje kugira amanota abiri katinye kumwataka ariko karimo ntabwo kari bugende niyo strategi karimo karakurura umwana karagizije umwana bukuza kagahita kamukubita ubona ko kari foru muri kontra attack kuba rero kari foru muri kontra attack icyo kari gukora karimo karabuja gusa kakamucanganyikisha kakazunguruka kakajya gosha droite ariko iminota igenda no kakamwegizije kwaza ubungubu gashobora kumukubita n'amanota menshi kuko uyu mu Marocaine yamaze kubura amanota ubu agiye kuba buje kuyashaka nabo buje yo kuyashaka akubitirwemo cyane agiye kuba buje yo gushaka amanota kuko yamaze kuyabura bamaze kumukubitamo difference ubu agiye kuba stresse atangire noneho kukataka atangire gushaka amanota ushobora no gukora amakosa n'ubundi amakosa ubonye ko bamaze vora wabonye kari kumukontrataka ko kamwihoreye karabuja gusa kamushakisha kakamwegizije ko agira gute aza tayari amanota ane urabona ko kote gafite cyane kariforu muri kontratake kuba kariforu muri kontratake kamwihoreye rero karimo karamukurura kati ngwino kakamuzana kakamukubita nako iminota deje irarangiye karamutsinze umudwari wazabuze karawutwaye kubera kote yawe iri foru kabyaje umusaruro urabona ko kamwetidiye kamwihoreye kakuma kumukurura kamaze kubona nyine ni bwa buhanga bwo gukurura abantu bwo kwiga kukwetidiye umuntu kamaze kabonye uyu nguyu ari poze atava aho ari gasanga kabona ko ari foru nawe ushobora gusanga uyu mu Marocaine nawe ari foru muri kontra atake kubera iki ni ka kantu kameze nk'intare itontoma ariko iziritse katereka nk'iyagereye gahita gakubitirwamo rero ntihatari kazi ubwenge kabisa kazi ubwenge urabona ko kamwemeje kakoze kamwetidiye nyine hano muri cyane cyane muri finale noneho ureba umudari